Ye wayase ubu ngubu duhuye n'umusani w'i Rwamagana. Reka banza turapiraho gakeya twumve ukuntu bimeze. Siko bimeze, bro? Twagiye, ririmba. Let's go. Ririmba, ririmba. Ririmba nyine. Ririmba. We ririmba. Ndetse ndaririmba nazo uwo ndiwe nereye. Oya. Eh, urashaka kuririmba wireba? Eh. Nibyo usabwa, nabyo ndabigukorera. Ngaho ririmba wireba. Kwireba gutya. Eh, yashakaga kwireba. Uyu nguyu bamwita Rwamagana yacu. Ririmba, Si uri kwibona ririmba, neza? Ririmba. Reba ahangaha. Nazibona. Rebamo ahangaha nyine. Si umbwira ngo ufite rap se? Rebamo wowe wikoraho. Si uri kureba? Ririmba za rap zawe, za rap zawe. Icyo kigoma cyanjye, ndi muri street, Rwamagana yacu. Rwamagana yacu. Ntabwo ari uko byakagombye kumera, wakibwa we. Eh, nawe yagakwiye kuba Mutore cyane mukura. Ko turirimbira. Ngwino hano uririmbe nyine. Rwego uririmbe. Twashaka kukurisha hita, ariko wowe Dusanze yasinze. Dore MC Makanaki, ibintu bimubaye, bamusize amakara mpaka abaye nk'ufite amakaroni. Ukuntu ngizemo ni boro. Reba, reba intoki zanjye zihora zicagaswe batabari. Yo. Igikoma cyanjye turi kukigira kugira ngo Rwamagana tudindire umuswa. Eh. Mutore cyane ahindure igiswa. Ehe. Ingoma yanjye ni kuyikora ke amakikorora reka duhindure igiswa. Yego, yego. Zana icyo gisati.